Nongeye kugusuhuza nshuti muvandimwe kandi nkwifurije igitondo cyiza. Dukomeje kwigana igitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya. Ntabwo ari inama yatanzwe na Minisitiri w'Ubuzima, ntabwo ari inama yatanzwe n'abakomeye abize iby'amashuri ahambaye mu by'ubuzima, ahubwo ni inama yatanzwe n'Imana, inama ku mirire n'ibyo kurya. Aho tugeze kuri page 107 ku kagingo k'ijana 61, ubwo ni mu gice cya gatanu cy'iki gitabo kivuga ku bigendanye n'imikorere y'igogora. Kunanizwa n'ibyo kurya by'amazi, ibyo kurya bimeze nk'amazi. Reka turebe ingaruka bishobora gutera ku mubiri wacu muri rusange. Iyo umubiri wawe uza kugira ubuzima bwiza, uba warahindutse umugore w'ingenzi cyane. Wabaye umurwayi igihe kirekire, bituma ubwenge n'intekerezo zawe bigutera kwihugiraho, maze imitekerereze yawe igira ingaruka ku mubiri wawe. Mu bintu byinshi wagiye ugira ingeso zitari nziza. Ibyo kurya wagiye urya ntibyari byiza mu bwinshi bwabyo no mu bwiza bwabyo. Wagiye urya byinshi bikabije bikennye ku ntungamubiri bidashobora kuzanira umubiri amaraso meza. Iyi mirire niyo wamenyereje igifu. Umutimanama wawe wakwemeje ko ibyo ntako bisa, kuko nta ngaruka zikomeye zakugeraho. Ariko iyi ni imibereho itari myiza. Ntabwo igifu cyawe cyagiye kibona imbaraga gikeneye cyagomba gukura mu byo kurya. Ibyo kurya by'amazi wagenda gufata byatumye umubiri wawe utabona imbaraga ukeneye no kugubwa neza. Ariko iyo uhinduye iyi migirire ukarya ibyo kurya bikomeye bifite amazi make, igifu cyawe bibanza kugitonda. Uko byamera kose, ibi ntibikwiriye kuguca intege. Ukwiriye kumenyereza igifu cyawe kurushaho kwakira ibyo kurya bikomeye. Nababwiye ko imitegurire y'ibyo kurya byabo itari myiza, kandi ko gukoresha amasupu, icyayi n'imigati bitagendanye n'ivugurura nyakuri ryabageza ku buzima buzira umuze. Ndababwira kandi ko gushyira mu gifu ibyo kurya by'amazi menshi nk'ibyo bituma umubiri utamererwa neza, kandi ko imirire nk'iyo iremereza cyane impyiko, maze urwo ruvange rw'amazi menshi rugaca intege igifu. Nahise nsobanukirwa ko abantu benshi mu bigo binyuranye bahura n'uburibwe bwo kugubwa nabi mu gifu bitewe na bene iyo mirire. Imyanya y'urwungano ngogozi yagiye icika intege, umubiri ukabura amaraso meza. Ibyo kurya bya mu gitondo bimenyereje ni icyayi n'umugati, bakabifatanya n'isosi y'imvange z'ibintu binyuranye. Ibi ntibituma bagira amagara mazima. Iyo igifu kimaze kuruhuka no gusinzira, nibwo kibasha kwakira neza ibyo kurya kuruta igihe cyaruhijwe n'akazi kenshi. Ibyo kurya bya mu gitondo byabaga kenshi bigizwe n'isupu n'inyama rimwe na rimwe. Igifu ni gito, ariko igihe ipfa ridahagijwe gikomeza gutinda kuri ya mvange y'ibyo kurya by'amazi. Ibi rero bigihindukira umutwaro. Nizere ko dukuyemo inama. Ibi ntago dukwiye kubikoresha cyane bigendanye no gufata amasosi, ahubwo tugomba kwibanda ku byo kurya bikomeye bibasha kugirira umubiri